Byabagendekeye gute rero? Ikibazo twahuye nacyo cyabaye agahomamunwa, natwe byadutangaje pe. Ndi umuntu utuye muri Nyanza ya Butare. Umva ibyo Mu mvuga. majepfo. Uranyumva ibyo mvuga? Uranyumva ibyo mvuga? Ndi kubyumva. Muganga mwahamagaye. Ninjye mwahamagaye. Iki kibazo cy'ifamu yanje, dore uyu ni umudamu wanje twashakanye, urugo ni urwanje. None ifamu urabona ni iyanje rwose uri kureba, ariko inka zanje zatangaga umukamo zikabyara. None ubu ngubu inka zanje nta mutamo zigitanga, bo no kurambura zikaba ziraramburura, ubwo nkarenganya abashumba akaribwo kibazo. Ubwo nza kuganira n'umufasha wanje ari ureba, mbo namubwira nti ko ndi kubona kugira ikibazo gikomeye. Aza kumbwira ati natwe biri kuducanga. Mbo ndavuga nti hari umuntu nigeze kubona ari kugaruza ibye kuri YouTube. Mubonye ari kugaruza ibye kuri YouTube, ndavuga nti rero mudamu wanjye twashakanye, uyu muntu kuba narabonye ukuntu ari kugaruza ibye, yaramaze guhomba byinshi, nti nanje kuba ari nimero ze nazibonye, byabaye ngombwa ko ngira ute muhamagara. Muhamagaye turavugana. Maze kuvugana nawe rero arambwira ati ni kibazo? Ndamubwira nti inka zabaye imiguta, ziri gupfa, izindi nta mukamo zigitanga. Ati nicyo kibazo ufite? Nti mbo. Ati rero ntago mpari kuko nabonye kuri YouTube, ohereza amafaranga 174,100 kutegereza nyuma y'iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 nibwo nzaguha igisubizo, nibwo nzaza kureba ikibazo uko kimeze. Babita bande kwanza? Njyewe banyita Leonard wo muri Nyanza, mu majepfo. Uyu ni madamu. Uyu ni madamu wanjye. Iterambere, inka zanjye ziri guhirima zigapfa, byose bikagira no, birampangayikishije cyane. Uyu muntu uri hano hejuru rero, uyu nguyu uri hano mu giti, we afite ikihe kibazo? Ikibazo cyo muri mu giti, mw'iyo famu najagamo ngashanga harimo imishwi z'inkoko, ngasanga amagufa y'inyamaswa ntazi, ngasanga mu famu yanjye. Bo ubwo uwo muganga tuvuganyeho kuri YouTube arambwira ati ibyo byose uzamenya igisubizo cyabyo. Igisubizo cyabyo rero nabonye kano kanya, uyu mugabo muri iyo minsi 3 nagiye kubona mbona ari hano hejuru mu giti. Abaturage baraza ati ni ikihe kibazo cyumva? Ni umuntu umwe nabajije ati niko ndi kubona umuntu ari mu giti, bimeze biti? Bati ashobora kuba ari wagize ikibazo. Ariko uyu mugabo uri hejuru mu giti, bya mbere agahuma mu nsanga ni mukuru wanje rwose bwite, nsanga ni mukuru wanje bwite rwose. Nicyo kintu cyambabaje cyane, byambabaje, ubu ni agahinda rwose kuri njyewe. Ubu umudamu wanjye yifashe gutya, nawe yumiwe, n'umuryango byose bumiwe rwose, byaba gitangaza. Byaratuyobeye. Impamvu ahari rero nuko icyo kibazo nabwiye umuganga, umuganga ati uwo muntu wakoze ibyo uzamubona. Namubonye kuri YouTube. Arambwira ati uwo muntu wakoze ibyo uzamubona muri iyo minsi 3. Ibyo bibazo wari ufite se wabikoraga n'uyu? Nta no, niwe, nta wundi. Ubwo niwe wabikora kuko ari we nsanze hano ejo mu giti, kuko ubwo arambwira ati uwo muntu azagaragara ku manywa y'ihangu. None yagaragaye imbere y'abaturage bose uri kubareba. Ugisha umugabo. Muraho, muraho wa mugabo. Muraho, muraho neza. Kuri amakuru? Amakuru ni meza. Kwita nde nanone? Nitwa Dr. Onyango. Si ubwa mbere duhuye ariko? Yego, ntabwo ari ubwa mbere, ngira ngo twarahuye ndimo kugarura inka z'abaturage muri Kirehe. Aba baturage ba hano i Nyanza rero nibo bantuye nkunze kubafasha kubagaragariza umuntu ubarogera inka. Byagenze bite rero? Yego, aba bagabo bampamagaye, umugore we bampamagaye ku cyumweru, bambwira ko babangiriza amatungo, amwe akapfa, andi ntagire umukamo, barahora bashingura izindi bazirya. Barambwira bati rero ushobora kudufasha muganga, ushobora kudufasha muganga? Ndabwira ntabafasha. Ndababwira namusunike icyo bita umufuragiro, kikubansiko 174,000 n'igiceri cy'100. Izo faranga rero iyo bazohereje tuzitangamwe ibitambo, imbuzi y'ibitanga, tugatanga amaraso n'itabi. Ibyo niko byagenze. Hama ndababwira ati mw'iri joro tukivugana, umujuru umurozi urahakata arahita afatwa. Yego, njye nari nabibonye ko ari buze kubarogera. Uvuga ko ari uyu nguyu turi kureba, uyu Mureba hano muntu mu ndeba? biti. Narababwiye nti ndamuheza ku ifamu yanyu, ndamuheza ku ifamu yanyu. Yego, mu gitondo rero babyutse Yerekane basanga mu gatondo uko nabibabwiye umuntu arahari. Baramamagara, ndababwira nti mutegereze iminsi 3 y'abari muri icyo giti. Iminsi 3 ishize, Bamubonye. uyu munsi kuwa gatatu nibwo twagombaga kubonana, nkaza nkamanura umuntu mu giti. Kuko ni umuhemu, arahemuka, yarahemutse. None se buriya ni muzima? Nicyo ndi kwibaza. Uyu ni muzima, nubwo yamara umwaka atarya namurekerayo nkamumanura. Ni muzima? Ni muzima, ni muzima. Kandi ndeba wagira ngo Oy. ahari kwa kundi umuriro uba Uyu ni muzima, ndamumanura ari muzima, amanuke hasi ari muzima, uri ureba. Kugira ngo abantu wenda banabibone, ubwo banze Yego. umanure turebe, wenda tuvugane ibindi bintu runaka. Abaturage Soko babibonye gen bose, sokula, ngaba sokula, abaturage sokula, bamubonye ahari hari hejuru mu giti. Ndategetse, Rwose. ndategetse, ndategetse. Uyu wanyangirije ni mukuru Sokula wanjye bamara. rwose, niwe Sokula ba. wanyangirije. Ndabira, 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 soko gen sokula. Ubu nashaka Manuka. kugira ngo abaturage Manuka, bamurebe. manuka, Bamurebe rwose, bamurebe, nta n'ikintu mwifuza, Ndategetse, vayo. ariko Vayo, ndategetse. namwandagaje Vayo, kugira amenye ko ibyo akora atari. Vayo, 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 reba, vayo, ebyo amaraso byawe ugendana. Si nguyu umurozi hejuru? Vayo, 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 vayo. Si nguyu umurozi? Vayo, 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 vayo. Nguyu. Vayo, vayo. N'abaturage bamurebe. Vayo, vayo. Ngabariya bose Vayo, manuka. Kanyakumiro rwose. Sokura bavayo, sokura bavayo, vayo. Sigira nk'uko mwazibonye. Hasi, Izi hasi, zose nazisangagaho, ibi byose yambaye umwana rwose. Sokura vayo, sokura, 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 sokura. Nguyu rwose, n'uyu, nta wundi, n'uyu watumye iterambere ntarigira rwose, ntatera imbere nk'abandi. Utamukubita nyine, ntabwo kwihanira biba byemewe. N'uyu rwose, n'uyu man, n'uyu. Reba rero. Ngoma. Mwumva Nacitse. neza, murabona ibi bintu yaraje abitereka ahangaha. Ntabwo mwasanze ibi bintu hano, ntabwo mwasanze ibi bintu hano, ntabwo mwasanze ibi bintu hano. Ibi byose yajya arazana, ibi byose yajya akoresha. Ndabira, ndabira. Mani ihoraho. Ndabira, ndabira. Ubu ngubu Ndategetse, ndategetse, Reba mugore wanjye. ndategetse, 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 ndategetse. Ni iki? Uyu niwe wabakoreye ibintu bibi, uyu niwe wabamariye amatungo, uyu niwe wabamariye abantu. Ibyo ni ibice? Kandi ni umuvandimwe wawe. Ibyo ni ibice? Izi ngizi nicyo bita akayayana. Izi nkoko nizo zimufasha gutanga icyo gitambo, agatangiraho igitambo akakubansikura. Ndagaciye, ndategetse. Ngaho ndebe. Soko. Ndebera. Kuraba. Ndebera. Ureba yambaye rero, nibyo bita uruzi. Yarazinze inka kugira ngo inka zitazagira ute, zitazigera zibyara, ngo inka zaguke agire ifamu nini. Ntabwo ifamu yayibona rero iyi ngata ayifite. Wayibonye? Iyi ngata ni ukuzinga. Yarazinze ifamu, yazinze n'umuryango, ntabwo babakororoka, ntabwo bishoboka. Byara. Zikimanzi ntizifata zimwe, ntizigira ute, niki rwose, niki, nta kindi cyanyangirije. Aya maruzi yazanye. Ibyo byose cyakoresha. Ndategetse rero. Mu gihe Ndategetse mu izina ry'abakurambere. Sokulaba, nsokulaba, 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 nsokulaba. Uyu ni umurozi rero kasha. Uburozi yabukuye mu Busozo, mupaka w'u Rwanda n'Uburundi. Abaturage rero mumurebe mwese. Mu Busozo, Mwabonye mu Busozo. umurozi? N'uyu murozi n'uyu, abaturage mwe mumurebe, dore nguyu, ntacyo twagireho, ntacyo twagira. N'uyu murozi nguyu. Mwansabye. Dore mumurebe. Mwansabye. Dore izo nkoko. Mwansabye kubahereka umurozi. Ibi byose n'amahembe Ibyo twasezeranye murabifite? Ibi byose. Ibyo twasezeranye murabifite? Icyo ntari ikibazo. 600,000 musigaye mu birambike hano, ndabishaka. Umurozi wanyu ntabwo mumuzi, ntomuzi uno murozi, ntomuzi no murozi. Uyu niwe wakoze amakosa. Umudamu wanjye Uyu niwe twasezeranye. wabazengereje. Sokura bareba. Ariko agaragare ku manywa y'ihangu nguyu. Hanyuma ubwo ndi kuvuga ba nyiri ifamu, biragenda bite rero? Umwanzuro rero, icyo nari nshaka kwari ukumenya umurozi uwo ari we. Turagera, kugira na turagera. rubanda bamumenye, bamwirinde, kuko ngize ikibazo nsanga ni mukuru wanje, nsanze ari mukuru wanje, kuko ntabwo mfite uburenganzira bwo kuvuga ngo bamwice bagire ute. Abaturage babibonye namaze kumwandagaza ku manywa y'ihangu. None se mupfa icyo? Ntacyo dupfa rwose. Ntacyo. Namufata nka mukuru wanje, nta sambu dupfa, nta ki, yagabanye nk'abandi, duha isambu aragabana, turahuza. Ubwo nta kindi kintu nje mpfaga nawe. N'abana be Icyo abikora bazaga rwose sinkizi. Bakajya nta Ariko ku kibazo. bwanje jewe ntago na ubu yamaje kugaragara, rubanda bamubonye bose, bose bamubonye, nta kindi mwifuzaho. Yamaze kugaragara mu maso y'abantu. Abaturage. Kuva yamaze kugaragara rero nagende, ubwo nawe niba yihana yihane. Nta kindi mwifuzaho, niba ari yihana yihane. Muganga, Ubu ubwo biragenda yagaragaye. bite ko Asaba imbabazi, azasabe n'abo baturage, asabe. Njyewe nka muganga rero, iyo bansabye kubafasha ndabafasha, iyo bambwiye ngo hana ndahana, kandi gatanga igihano kifatika. Bishatse ko inka zirahari kuzica.